Na uniwa sana Yesu, na uniwa sana we, na uniwa sana Yesu, na uniwa sana we. Yesu nashimwe mwene data, nshuti y'umusaraba, mushiki wanjye. Ndagira ngo twibukiranye ko turi kuganira ku nkuru z'abantu bahisemo nabi. Nagiye mbona abantu benshi iyo bahuye n'ubuzima bubakakaye babona hafi yabo igisubizo kibi. Icyo nicyo namaze kwitegereza. Namaze kwitegereza ko hari n'igihe bibiri tubuza kwifuza abanyabyaha no kubagirira ishyari. Hari igihe tujya twicara ukabona umunyabyaha baguwe neza, ibintu byabo biremera. Wowe wakiranuka ukabona ntibigenda neza, ijwi rikakubwira ngo gukiranuka kwawe kukumariye iki? Ukumva rero amajwi ya Satani akubwira ngo nukore ibyaha. Kandi wibuke ko mu bice bine muri Luka hatubwira ukuntu Yesu amaze gusonza yasuwe n'iryo jwi. Iryo jwi risura abana b'Imana ryari baho ngo Satani aramubwira ngo ndabona ushonje, kandi koko nibyo yari ashonje. Aranamubwira ati kandi nta gisubizo kiri hano, ntaho wabona ibiryo. Ariko aramubwira ngo hari ikintu wakora, ngo wafata amabuye ukayahindura umugati bikerekana ko uri umwana w'Imana. Ariko Yesu aramubwira ngo handitswe ngo ntabwo umuntu atungwa n'umutsima gusa, atungwa n'amagambo Imana ivuga. No kushaka kubwira ko Yesu yabaga mu buzima akabwakira. Uzijya kwakira ubuzima, uzijya kwakira ukubayeho. Nkwibutse ko hari ibintu Imana itazakubaza mu ijuru. Itazakubaza amazu utunze, itazakubaza imodoka watunze, itazakubaza imirima wari ufite. Ntabyo Imana izakubaza. Ntukagereho kwiba no kwicira inzira kugira ngo ugire ibyo utunga, cyangwa se ngo ubone ko abandi bagusize. Nta muntu wagusize, ntawe wagusize ku buryo wajya gukora ibyaha. Ubwo rero inkuru turi gusoma turi muri Rusi, tugeze ku murongo waho wa kane. Kankubwire rero, dufite abantu benshi nagiye mbona bajya mu byaha ngo babeho. Nagiye mbona abantu bava mu buntu bw'Imana bakajya mu byaha ngo babeho, ariko nta wabayeho. Buriya iyo umuntu yamaze gukizwa akamenya ukuri, hari ahantu yandikwa, yandikwa mu muryango w'abana b'Imana. Iyo asubiyemo wabo aba yiteje akaga. Ariko muri iyi nkuru tuzasoma harimo inkuru yitwa, harimo umudamu witwa Naomi. Naomi rero buriya twamugereranya n'itorero, twamugereranya na Israheli. Mwibuke ko Israheli yari yaragiriwe ubuntu bwinshi, Imana yayifata iyituza hagati mu isi. Ni ukuvuga ngo Israheli yari ituye Imana yabarambagirije igihugu. Buriya Imana ijya iturambagiriza ubuzima, ikareba ubuzima bwatuma ubaho uko ishaka, ibatuza mu Israheli. Ariko bagoswe n'amahanga, natwe tugoswe n'ibintu bitandukanye. Amahanga yarabagose arimo n'abamowabu, bari abaturanyi babo. Tekereza rero ko urugo kujya kubaza Mowabu uko wabayeho. Dufite abantu baturanye n'abanyabyaha cyangwa babana nabo bakajya babaza ngo nibo babayeho neza. Nyamara burya abantu b'abanyabyaha banindushyi, abanyabyaha ni indushyi zikomeye. Umunyabyaha ni indushyi, icyo yaba afite cyose ubwego rwose yaba ariho. Umuntu wese w'umunyabyaha ukora ibyaha ni uwa Satani. Satani rero ntabwo akunda abanyabyaha nubwo abakoresha, ariko ni imbata. Satani aba yarabamaze kubagira imbata, bamukorera batazi ibyo bakora. Ubwo rero Naomi n'umugabo we na rwa rugo barungurukaga mu bama wabo bakabona y'ubuzima, ntibabone urupfu. Ariko ikintu gitangaje ni ukuntu uyu mugore yamaze gupfusha umugabo ntiyamenya ko ari igihano. Ibintu byose ukamubwire, uzajya ugenzura ibintu bikubaho umenye impamvu. Kuko ntabwo bapfiriye rimwe, ntabwo nawo ntabwo umugabo yemereye cyo apfiriye rimwe n'abahungu be, habanje gupfumwe kugira ngo Imana irebe ko Naomi yakwisubiraho. Burya abadamu bagira imbaraga. Uyu mudamu avuga ati tugende, kuko ikerekana ko uyu mugore abikomeyemo ni uko umugabo amaze gupfa ntatahe ngo ajye gupfakarira mu Isirayeli, akajya gupfakarira Mowabu. Ni ukuvuga ngo iri kubona umugabo amaze gupfa agahita amenya ikibiteye, uzajya umenya impamvu yabyo. Ariko yagumyeyo ngo yihagararaho, ahubwo ngo abashyingira ba Mowabu kazi. Tekereza reba, noneho uretse no kuryayo umva ikingorane, ikibazo kivuka. Kirangira bahuje imibiri, kirangira bahuje imyizerere n'imyemerere,
bitangira ari nzara ikujyanye ariko bikarangira habaye no kurongorana. Ibi ni ibintu bikomeye cyane rero, impamvu Imana igomba gukubita abantu kuko bagiraho bagashingira n'abanyabyaha bakifatanya nabo mu bimirimo yabo y'umwijima. Bageze aho uretse kujya guhahayo bigiraho bajya gushakayo, ariko se bari gukoraho umuntu muzima, mama wabo nta muntu muzima wabonayo. Ariko ngo babashatse nabo barapfa, bamaze gupfa ikintu cyabaye kandi ngo bamara y'imyaka nk'icumi, reba imyaka icumi mu buvumo umubabaro, ngo maze ngo mahoro cyo ni bapfere icyarimwe bagaca umugani hano muri iyi nkuru 15 ngo uwo mugore apfushije umugabo we n'abana be bombi. Kankubaze ikibazo wowe turi kumwe, kuki bavuze uyu mugore ko byatangiye hari urugo bigatangira hanyuma umugabo n'umugore n'abana, kuki bavuze ngo uyu mugore yapfushije umugabo n'abana be? Ese kuki umugore adapfa? Impamvu adapfa no kugira ngo abakabarore, impamvu adapfa no kugira ngo nawe usigare ubimenye yapfa rusagomba. Uyu mugore agomba gupfusha umugabo n'abahungu bibombi. Mwibuke ko uyu mugore ari Israheli, mwibuke ko uyu mugore ashobora kuba umukirisitu, mwibuke ko uyu mugore ashobora kuba itorero. Ndashaka kubabwira ko iyo abantu bagiye mu banyabyaha kwifatanya nabo, ingaruka zibaho ni ziriya, batakaza icyubahiro. Mwibutse ko ku Israheli umugabo cyari icyubahiro, gupfa karacyari ikintu giteye ubwoba kibabaje giteye agahinda, yari imwe mu mivumo. Ariko iki umudamu yazize, ikiri Israheli yazize, ni ukwifatanya n'abanyabyaha, kwifatanya n'abamowabu. Itorero rishobora kwifatanya abanyabyaha bakagira ngo ntacyo babaye, icyo bazize ni icyo. Reka rero mwene data mushiki wanjye kubwire ngo sinzi ubuzima ubayeho, sinzi amajwi akongorera, sinzi ibivugana nawe, sinzi ukuyurunguruka imo wabo ugasanga barejeje, ariko ntukivane mu buntu bw'Imana. Imana igukomeze, Imana iguhe umugisha, ikugirire neza.